La verite bresu ukuri kurarijyana rwose kurababaza. Ariko abantu nibandebe buretse gatoro nita. Batwantu rangiza makuru arimo. Amakuru arimo se. Yabandi bakwa se banze uvuga reka. Ariko ntacyo da. Ubwo ntugiye kutubwira ko ngo si ya Kombo. Ubwo nawe ndamuririra. Ubwo turamukema. N'uyu munya Brazil. Uri munya Brazil wo muri paroisse Saint Ignace. Mhm. Tangazaje ndabona hamagawe. None ari ntimwamuvuze se si ya Kombo. Cyangwa nituramukomoza reka tuba mutangazaje banza mutubwire. Ariko rero ni dasi cyo shaka kukubwira ni kijyana n'ubundi n'iyi migurire ya pe. Oya nyine n'ubundi ya mutubwire yagira se n'itwa twana musesemwe. Icyo saba buyobozi niba hari umuntu wihariye muri apere ubishinzwe hatagira abantu bicara ahantu runaka mu nzu runaka yariyo yose ngo bakubeshye chairman ngo hari cyo mumaze gukora apere nakirakora muri Mercato. Kera barangwa urugendo ni rurerure. Ngo eriya we byuka byuka ugende do rugende aperi racyafite umusozo aperi racyafite ibyo gukora utira rero ni dasi biwabikuye ni nabyo twinjiye mu bwo mutangazaje ibyo bya basi ya Komba aragenda bishyiramo nabonye witwa Mukwara Steven asinyira ikipe ya Simba yego itangaza makuru rya Tanzania riratesha riramagana ritu y'umuntu uvuye muri championa ya Ghana championa yashize ntabwo ari we Simba ikeneye weren't good apere si kimwe na Simba apere ntiyagura umukinnyi wenda nk'uwa Simba abasimba bashobora kugenda ku rwego Simba ijyaho ariko nasubije amasi inyuma njya muri iyo championa ya Ghana apere yibanzemo ubwo imaze kugura muri Ghana na Senegal simaze kugura no muri Brazil niza umukinnyi wa test Njya muri Ghana barakubwira ngo ugiye muri Ghana nubwo uvuga ngo ikipe muri Ghana yatwaye championa Samaritex ni ikipe yatwaye championa itsinzwe match 11 rero nida Ibyo aho hano dusubiza amasi inyuma Ngena subiye mu busesenguzi ndavuga ni nitwaba twibeshya umukiro 11 11 Ariko twatwa kwibeshya ko twatwa kwibeshya kuko mu kwese twereka ko turi kwibeshya cyane ngiye kubaboneka atari ngombwa ko wabakomeye Tanzania barakubwira ngo Ghana niyo wana bakinyi bahendutse niyo champion irimo match fixing barakubwira ngo no muri champion 20 hano muri Afrika ishobora kutazamo uyu munsi ikipe yitwa Dreams batangiye kwikora investigation ngo ni ikipe ya president federation ara muri Ghana bakwereka ko umupira wa fixing imaze n'igihe muri Ghana rwose imaze yegeye ndashaka Ronida yahawe intebe fixing Ronida je nabihaye umutwe ugira uti nabihaye umwanya ugira uti apel tuvugishije ukuri nta mukinnyi n'umwe iragura ufatika kuri aka kanya tutabeshanye nge ndemeranya nawe uzanye umukinnyi wo muri Samaritex ikipe 96 ikoza agashyiga twari igikombe kimwe itsinzwe match 11 ibintu bitabaye ushakire ligi yariyo yose byabayemo oya kinyamo ni nasubije amaso nje Vitali Burundi yatsinzwe match 2 yagitwaye ukajya kwa Vira ntabwo arengeje match 3 yatsinzwe apel nti yatsinzwe na rimwe yanga 11 ni nyinshi 11 rero nida ni nyinshi ni nyinshi niyo zabura ishora kwishaka ukagitwaye ikombe ya champion igatsinzwe match 11 match 11 ni ubwo ni hafi ni championa buretse gatoro nida ni championa waye kugira ngo tubare neza ubwo urebye nko mu kipe tuvuge nka championa ubwo ni hafi cyakabiri kimikiro mu muzakina muri yo championa yego imikino 11 ni myinshi ese nukunganya na kunganya birimo cyangwa n'ugutsindwa tsindwa gutsindwa 11 mutangaza umfashe abantu barabibona neza ubwo turashaka kumvikanisha urwego rwa championa ya Ghana Ni kipe yatsinze match 19 inganya 4 itsindwa match 11. Igira amanota 61 mu mikino 34. Ubwo ndashaka kukumvisha urwego rwa championa ya Ghana. Nifashishije inkuru igira ngo Ghana Premier League in crisis. Imwe muri ligue mbi muri uyu mugana wa Afrika Tanzania bavuze bati Simba ukoza amano kutuzana umukinnyi ngavuye muri Ghana. Uyu munsi nta kipe nziza yifuza umukinnyi wo muri Ghana. Ariko tunareka ibyo. Ghana ni igihugu umukinnyi ashobora kuba muri Ligue noya nk'uko Maripango yavuye Central Africa si ligue ikomeye uwo mukinnyi akaza akaba yakwitwara neza ariko apeli nk'ikipe ishaka gusohoka uzanye umukinnyi w'iyo Samaritex Leonidas iyo shampiyona ndacyayiriho Asante Kotoko yarapfuye yabaye ya gatandatu Hearts of Oak yabaye ya 14 mu makipe amanuka popo nta champion irimo Dreams yabaye ya 9 uretse kuba yarakoze agashya ikagenda ikagera muri confederation ikarenga amatsinda
indi ni yikomeye aho ngaho medeama ni ya munani muzo dutekereza nta chipe muri za chipe zikomeye ikirimo foste reka kuvuga nane ariko byo na urajya wunganira eh nange reka nkuvuge basa nyeri chimond rampe uvuye muri asante kotoko asante kotoko uyu munsi ni nka kiyovu ya gatandatu kiyovu nayo yabaye ya gatandatu national ryari national yakinye mu macho singahe yatakina umva umva detaye zirari buretse gatore honita ejo muri siko twasese buretse gato Nigeria Leonida, Nigeria vitu mchini vita Benjamin Timinu Benjamin Timinu achini na ihefu Avanzamo mwini Nigeria Iyo ganuvuga, mwini tsegato Iyo ganuvuga, iyo ganaviri ya momu matinda Inaniwe kutinda Mozambike Inganya na Mozambike Mutangaza wimusi turagani Aperi na mchini nila gurufatika Utalesha wanu Utazana usese Asante kotoko Uyo mchini Uyu mukinyi yagiye gukina muri Liban ahakina umwaka bahita bamwirukana byaramunani tujyane ingingo kuyinde uyu Richmond Ramti uretse kugenda iyo Liban nayo ubwayo tugenda umukinyi umwe kuhunze reka duhere kuri Ramti iyo Liban nayo nta kintu kirimo ubwayo kuvuga ngo ko havanye umukinyi muri Liban nta kintu nta muntu bo havanye uyu Ramti afite imikino ibiri mpuzamahanga gusa mutangaza nagiye ingingo kuyinde ndaguha fact ndavuga ibintu bifite fact ko wajujera Uyu munsi apenda shako tuyiganira. Uyu Ramti iyo mikino ibiri mpuzamahanga yakinye ni mikino yakinye 2022 ya Champions League yo kumugana Afrika. Ari kumwe na Asante Kotoko. Basezererwa n'ikipe ya Kadiogo yo muri Burkina Faso kwikubitiro kuri round ya mbere. Urayumva? Nta wundi mukino mpuzamahanga uretse kuba hari amagama yari hamagaye muri National ni yakina National yapfuye naye abantu bashinja kwiri muri crise isezererwa mu matsinda abanyamakuru ba uribuka bashaka gukubita abatoza. Match fixing yageze ni iyo crise ni uko nguko umupira wa no mukinnyi byabaho. Uwo numwe. Leonida ni umukinnyi nta mikino mpuzamahanga agira. Tubwizanye ukuri. Sibyo? Icyo gihugu tarazacyo zarapfuye. No kujya guhamagara abakinnyi bari ku rugo rwego nuko babuze impano igihugu cyagana iyi article nasomye ivuga uburyo ligi ya Ghana yapfuye ibyo bya betting uburyo amakipe afix imikino uko abishaka ubuyobozi bwa federation bwasubiye inyuma ibyo byasubije inyuma abakinnyi bagana no muri Cameroon Tanzania bo baraguhurugero barakubwira ngo tubwira ikipe ikomeye hano mu gihugu hano kumugana Afrika igihe kinisha abakinnyi bavuye muri Ghana n'uyu mukwara ngewe naho navuze nti umupira wo muri Ghana ushobora kuba warapfuye ntago byarimenyere kugana ijya iza kugura rutahizamo muri Rwanda ngo Steven Mukwara bakavuga ngo Ashanti Kotoko iguze rutahizamo muri Rwanda abatanzania bamaganye bati yo champion yarapfuye ku bantu bayikurikira yatsinze bitego 14 hariya ndiyo mwambwe 17 yatsinze 17 ikipe ikagera kuri uwo mwanya wa gatandatu ariko mu byukuri bigaragara ko ari champion yapfapfaye ngo ni rutahizamo watsindaga utsinda bandi utsinda hat of work iri kumanuka dreams iri ya cyenda utsinda muri match fixing utsinda muri match fixing barakuga ngo match fixing is a major sin in football in serious societies but in Ghana has become a cultural thing ati muri Ghana byabaye umuco ni bisanzwe ibintu bya fixing muri society bisa n'ibikorwa ariko no muri Ghana ho birakabye ugende gace ari byo ntago champion yacu yagura abakinnyi Burundi None se ubundi bo batuma none se bo barakomeye nanjye ndashaka kukwereka uburyo abakinnyi apeli iri kugura bameze nk'aba ba Muhazi United buretse gato Leonida nitube bya bindi cyara twajyaga dukangwa abantu bakumva ngo umwarimu w'umukongomani cyangwa se ngo ukumva Leonida umuntu yumvaga ngo umukongomani muri karitsi ya gakangarana kuko aturutse hanze gusa ntidukangwe na Ghana abakinnyi apeli guze uyu mukinnyi uvuye muri Asante Kotoko ni nka Frodo wari wo muri Kiyovu si babiri fose nyo ngewe ndagenda umwe kurundi si babiri azanye ngewe nakangutse keza mukura yarankangwe ni babiri uri Ghana kumeza yarankangwe barahendutse nta kipe ikomeye ikibagura amafaranga nakugiye ko umva atariyo umva aho mukura yagiye kuvana umukinnyi atariyo umva tureke izo za Yanga za ES fan ntizikigura muri Ghana urumva za Maroke nta muntu ugura muri Ghana simvuze zarahiri simvuze za Mamelodi utangaza abafana ba Peri batabeshwa bareba ukuri umukinnyi wa Asante Kotoko ya Feroni Jasi ni mu wacyo vya gatandatu hano mu Rwanda biba ari bimwe umwe wuhe se mutangaza wose umwe tujya kwiwa Samaritex ni ikipe cyenda gatandatu buretse gatandatu ni ikipe cyenda gatandatu yababaje noneho ngo igira
niyo babaje igira fixing icyenda kane kuburyo bukomeye igira fixing iteye ubwoba ngo barabettinga cyane ujye nusoma article za uretse gato erega ni ibintu byo yimbitse mutangaza tugarira ingingo kuri ivuga n'abakiri bari mu Rwanda cyane abarundi bahora bayikura muri betting urabizi oya none se bo nibesa twaturi kuvuga apeli ndi kukwereka uburyo apeli uburyo iguze donida uburyo iguze uyu munsi ntabwo bitandukanye n'ubwo mwaka ushize aho gushaka no gusanga buri munsi yabo icyo fosse nyari ko kubwira apeli nk'ikipe yifuza kuba ku ruhando mpuzamahanga ku ruhando nyafurika nyine ariko bakigereranya igashaka kwikompara na za yanga na za raja kasa blanka n'izi tugende inkingo ku yindi ushaka ari beza bo twe apeli dushaka ni ntabwo bazanye igihugu cy'abanyarwanda apeli dushaka kani ya perso kamuje cyabo batareba ikajya ko ikajya mu bare bakaba arimo ihatana nabo azanye azanye bira nziza sibyo yo kwerekana imibare y'umukino oya no bira ya champion ya ushaka gusanga ariyo kipe yatwaye igikombe itsinzwe match nyinshi ahubwo aba bakinnyi inzego zicunge neza bataza kutuzanira match fixing n'ubundi chairman wa peri batamuhombya aba bakinnyi bakarya amafaranga n'abakinnyi bari ku rwego rwo hasi aba ni ba komodore ni ba donkoro prosper baje hano ni ba uzicari kuruta uzi ko aba bakinnyi iyi champion yacu bashobora kujya bagishyira ku kiranguzo muri Ghana bagategera muri Ghana bakikorera ibyo bishakiye bitonde ibyaho ngaho mutangaza numbonere mu ndorerwamo iyo ari yo yose ni ibintu nicenge na mbishakira imibare apeli abakinnyi guze muri isezo bari munsi yabo yaguze baruwanga bari bafite experience nubwo bari abasaza aba bakinnyi nta mikino mpuzamahanga bafite tugende umwe ku wundi wari ugeze kuwa Samaritex Wasamaritex Dawuda Yusuf Faraj Yusuf Seydou w'imyaka 23 nta mukino n'umwe mpuzamahanga agira haba muri krebe haba ku ikipe y'igihugu siko bimeze atwaranye igikombe n'iyi Samaritex nabanje nkakwereka uburyo itwaye igikombe muri shampiyona yapfafanye itsinzwe mace 11 mace 11 n'imwe rero ni ibyo ntaho byabaye nasubiye inyuma njyana za Djibouti njyana hehe ikipe yatsinzwe mace 11 kugeza ubu ngubu ntubeshanye nitubeshanye azanye n'inzima bira wazanye n'inzima n'inzima cyane n'inzima cyane ubushakashatsi nibwe bwiza ejo tazagwa mu kibuga abantu bakavuga ngo waperi yari yaguze umukinnyi ariko ngo watwaye igikombe sibyo waperi yari yaguze umukinnyi wakinnye muri ekipe nasiyonali ya Ghana ibi bushakashatsi wakoze njye n'ubuzima ariko nanone uwaciye iteka batarakina mu kibuga oya none se atabaciyeho iteka none se dutabaze kare ibyo turabivuga abantu bashobora buretse gato mutabaza abantu bashobora kwicara hariya bashobora kwicara mu nzu runaka na chairman bakamubeshya ngo turi kuzana abakinnyi bafatika sibyo kandi waperi mutangaza nta na 20% nta rukritoma yari yakora muri uretse ari yusuwane nawe uretse gato ndamugeraho oya ngiye yusuwane ntabwo nubona na mwene suwane simwemeza suwane uretse gato iri hehe iri hehe nabyo nabigarutseho uretse gato yavuye aya esi jarafu yabaye aya kabiri uretse gato mutangaza hagira umunyamakuru wihandagaza atwereke ahabwa icyo gihembo ifoto yacyo uretse donida biroroshye ko emifaya uretse gato tugende inkingo ku yindi emifaya ashobora kwicara na dembaba ku nyarwanda sibyo akavuga ati uretse gato akavuga ati nkorera inkuru runaka ivuga ko uyu mukinnyi niba ari wenda tuvuge cukuma tufate nka cukuma uvuga ati niwe muwe ngaho mbere mu Rwanda unkorera ku karitike niyo utaga publishinga ukanywe uyu publishinga ntacyo bitwaye akajya kumushakira ikipe yitwaje icyo kintu mutangaza shakisha ahantu hose n'indi ukwereka ngo uyu mudefanseri yabaye uwa mbere muri Senegal w'ikipe ya kabiri hari n'ikindi cya kabiri gihamya kiri he nawe nta mukino mpuzamahanga n'umwakira izi za jirafu urebe muri ya mashampiyona asigaye atanga amakipe ane muri za champiyona ntayirimo wenda Senegal habatara ushobora kuvuga ngo habatara kibonekamo ese Leonida best defender wa Senegal na tara ziba muri Senegal ahitamo ate kuza mu Rwanda ibyo ntibishoboka icyo nacyo urakibazo kandi ukitangaza nkakubwira ngo ku migurire ya Pele na Sekavira aza kuba gihamye Pele ni 20% yari yagura niyo mpamvu Leonidas ninjiye abivuga neza uravuga utabo hagati si nabo bakenewe ariko nabo urwego rwabo rurashidikamo Mama Dusi ikipe akinira ibaye ya gatanu muri Mauritania uzi ko Pele iri busubire ku isoko urabyumva Leonida Nouakchott Kings ibaye ya gatanu muri Mauritania Mauritania shampiyona yaho iri ku ruhe rwego twikangwa n'abantu nk'umuntu avuye muri Ghana uretse kuba Nouadhibou wenda yagira muri matsinda ya CAF champions cyangwa se ya CAF Confederation Cup ariko Mauritania nta kintu kiriyo
Leonida kuvuga ngo abantu tukicara no tukabeshya abanyarwanda transfer ziraryoha natwe tubona abadukurikira views kuba wakwicara ugakabya ngo muri Senegal bamwanditse article ntahanitakorwa article byaterwa nta rubuga rwa federation rutwereka ngo uyu mukinyi ngo yatowe nka mere defense ibyo I doubt numuntu nabinyereka hano ndaza kubyemera nge na badiritse Leonida nahindutse apeli nakirago nge nahindutse sibyo abantu barayibeke umukinyi na match nimwe ya confederation yakinye na match champions league agira uyu Swane niwe turiho ari mu ikipe iba ya kabiri na champion Senegal iyo sinyiki wenda yo ishobora kuvuga ni yataru umupira wabo ntabwo apfuye nkuwagana wagana burya na usomye Leonida nguri mibibazo byitani warapfafing warabyo iwirimo nyinshi cyane nyinshi cyane ugiye kureba za article nyinshi zivuga kuri fixing yo muri Ghana zaba article nk'igihumbi ubwo rero gi impamvu nateruye ingingo navuze ni chairman wa peri abakugaragiye abo muganira bitaba bya bindi bakubwiye ngo ngwa pairing ifite abafana benshi ngo byagenze gutya kumira hakiri kare musubiza amasi inyuma iyo champion ya Ghana muguramo imeze nk'iyo Rwanda uyu munsi asante kotoko na itanuye na Kiyovu erega mukure umukinyi wazanye na mukure niyaguze yose nindutaguraye Tanzania bamaganye mukore baravuga bati uyu umukinyi muri iyo champion apfo burya baba bakurikira bibihugu baravuga bati mwitubesha ngo Magori ngo yagiye kumureba Crefatus Magori ngo yagiye yo yagiye muri Ghana na nabibonye ngo yagiye yo ariko baravuga wagiye muri championnat niyo hereza amakipe agaragara ku mugana Afrika ni ikipe mwidomoka ikaba yagira kanikora nka Dreams niyo ibikoze za Santikoto zarapfuye za Hatsofoke nizi kibaho nandi makipe yabo nayitwaga za Berko mu Chelsea Berko mu Chelsea yabaye yitwa Arsenal rekibayo ayitwa Arsenal nuko ne bi utangaza nkaba navuga nti APR buyobozi bwayo musubira inyuma murebe sabo ba agent babazanye abakinyi nti bababeshye ikinyoma cyangwa mva ni nimuragera mu bataka mukumire hakiri kare batabiba mu bataka niyo myanya yingenze kubera ko abamutangaza nibizagutangaze uyu Swane uyu museribe amwicaje agakinisha Yunus urumva ngiye ngamutangaza twakwibeza ngo Senegal ngo bamwanditse nkuru babaye wa mbere muri Senegal hehe mutangazaje yigeze gutangira neza akajya tubwira abakinnyi ukavuga tariko se koko uyu muntu yamuze yabira zari nkuru eh he bace nka Faritraul ukana mu beti ngira tuye nibishoboka bitewe nari gakina mona Nati niba kina mazemba kina mikino muzamanga nibyigaragaza. Utubwira Ibrahim Kaita ndavuga ntuye ntibishoboka. Nawe none none muri iki gitondo mutangaza yarambwa ati nabyo ntibishoboka. Ubu amerekezo cyangwa se amizero nyategereje mu bari kuvuga ngo bazavana muri mari ngo uzajya gukina mu mikino rero. Nge ntanze ubutumwa atagira umbona mu ndorerwamo y'iki ndu umunyamakuru ndasesenguye rewo ni dasi tubyinjiremo APR kumira kare. Abaje n'amafaranga bavuga bishoko nayo baguzwe ba agent bari kubabe. Oya none champion ya Ghana bakinyi barahendutse. Uzikugira ngo namutangazaje amere nk'ucu. Tanzania bankanguye. Ndabyita gucuba. Ni kuri wa muntu wa mukura. Ni kuri umuntu wa mukura. Tangazaje ntiyagabanyije muri Dream yagabanyije amarere. Uriya ukina muri Dream muri France. Dream yakinye. Ntabwo nse. Niba mukuru ushobora kuvana umukinnyi muri Dream. Wari kapiteni wabaye kapiteni. Wabaye kapiteni wabonye wagaragaye muri Confederation Cup. Ababandi ubwo amafaranga ya muguze niyo make pari raporo ya yapere ni wavuye muri Santikotoko ya gatandatu ni ya 9 Dreams yakinaga imikino muzamahanga ntabwo yapfuye nka Santikotoko uwo mukinyi niyo wakabaye uhenze kongera ngo wazanye midfielder w'ikipe ya Kotoko yapfuye ni nka Frodoari wa Kiyovu ya gatandatu ni kimwe rwose ntatandukaniro ni dukangwe bya bindi ngumuzungu kuri ubu tubwizanye ukuri Leonida buryo kuri niko kubaka amakipe ejo aperi tajye muri sekafiga kubitwa ibitego ngira cyari kwiyubaka nyamara abakinnyi yaguze amakipe yo mu Rwanda ukuri arakwanga ahandi hantu uzanye ngo Mamadusi wa Mauritania twamuvuzeho ikipe ya gatanu Leonida muri Mauritania ngo ahamagawe muri cyane ibyo bya cyane twagiye tubivugana bamuzi bagiye bahamagarwa mu makipe y'igihugu hanyuma ukavuga ngo nzanye umunya Brazil Leonida wo mu cyiciro cya kane naho tari shuwa niba yanakinaga muri icyo cyiciro cya kane aje muri test ariko yerega iyo ibya test si kimpaperi ni wavuze ngo test yabivuyeho ari yo kuziramo abantu baje ngo nkuje uvuye muri paruwase ngo aje kwigeregera amaje baje mu bukira rugero haperi tuvuga na haperi ku murongo ni haperi zanyu mukinyo twavugaga tuti wenda yakubi yahutiyeho ari iri ku gitutu igura baruwanga bari bakuze bashayibubu bari bakuze tuti sava n'umwaka ukurikiye uyu munsi haperi yaguze abakinyi bari munsi ya bashayibubu nabikubwiza ikibuga kizabitwereka mutangaza nako mutangaza ni nawe Faustinyo tukongeraho n'uyu ngwe twavuga si ya kombo nawe twasesenguye tugasanga nta kintu twamaganya kirikare
Oya kumwamagana ariko ari mu kipe y'igugu ya Zambia akinaga ku safari y'igugu se twakubwiye tuce zero ngaho nyine yataje ntazi oya no kuhamagarwa no muguhamagarwa rero ni dance ushobora kuvugana n'umutoza akaguhamagara kugushaka ikipe ibyo se nitubize oya umusaruro twabonye ko nawe ko bari kibanda tutigeze tuduta ko tutigeze tuduta ko twavuga tuti uyu none haperi muzanye twakwemye rero ni da aba bakinyi bose twavuzemo muri Ghana sishura mbere twa tubumvise n'insura ya mbere none muri icyo gishampiyona cyagana kanyita igishampiyona papfanye kirimo umwanda urutu hano mu Rwanda fite uvuga ngo ko kiratuzana urumwanda gundi kikongera ko baratwanduza baratwanduza bete ikipe ya wa president federation bari kwikurikirana ubwo rero njye cyahiriho ikintu nyine nkubwira ucukumbuzi bwo nemera ko wabukoze kandi bwiza nakangura ejo umuntu atazagwa mu kibuga cyangwa kaza atawuhamya abantu bakavuga ati se ni wa undi bavuga wari muri championa ni njye cyo ndakemera ariko umukinyi narabona mu kibuga sibyo ngakamba njye wikiteguje abantu umukinyi namwe ndwo muzabimenye ko none subu mutangaza ariko rero se none mutangazaje ukoze urutyo ukoze urutyo ukavuga ngo umukinyi ngo ntaramubona mu kibuga reka mwizere wa byarangira wubatse ikipe ya ntakigeze oya ibyo byo kubaka ikipe umukinyi usengera kubyo yakoze mu bihe byo hashize hanyuma ukamuha amanota no kumugura ushingiye kubyo yakoze yewe sinshaka kujya vuba ngo nciteka naho aturutse sinche umukinyi atwaye championa mu ikipe ni wa titireri imezite banzura biyo kipe niyo championa ikipe ngo ngena ku championa kuko nuvuye championa ntago mutsinzi yanje yakaba yaravuye muri APR kuko nayo numutora tuyinenga tora tuvuga ko ari championa yapfuye y'u Rwanda y'u Rwanda mutsinzi yanje ni yakaba akina akina uwo se none sa akina ho harakomeye ngo jade uya akina ni burayi ngo jade akina yakaba yariyo yari sibyo uwo manzu banza mu kibuga muri Libya yakaba tuvuga ko championa y'u Rwanda ari umupfu urumva iyo ni kwa kare tubigenderaho none sabo hari ikipe za hano muri Afurika zabaguze ukavuga uti iyi kipe irashaka kujya mu matsinda uwo manzi tsere sa kina matsinda nawe yanazo ziraringana aperi n'ibivuga ngo irifuza kujya ku rwego rufatika mutangaza ukuri ni kwiza ukuri yo kuvuzwe hari akantu kera bajyaga ngo ukuri yo kuvuzwe urubyiruko rutera imbere n'izindi n'uko ukuntu babivugaga oya ikindi kiganiro cya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge cyitwaga ngo ukuri kurakiza kwawe njewe nemera ko ibintu washangaza APR uremera ko itaragwa no ku kigero cya 50 none se abakinyi bose bari basa dufite abo tubwira dukumire kare ataza bameze nkaba sawa ndabyemera nibiza na barutaba ndishimye nibiza n'umukinyi w'ikipe ya gatandatu muri Ghana aho mukuri gura nibiza n'abameze nkaba nibiza n'abameze nkaba mukuri ya bana bya bindi duhora tuvuga ko ikipe igura abakinyi 8 b'abanyamahanga barutwa niko yagura batatu beza ahubwa peri yari igoye iyi hakazi wenda nk'uwo ya mifaya bakaje bayohereza nk'uko ba Peter Guberevoro baje nk'uko nabandi baje baza niho polisi iri kugura niho polisi iri kugura barindwi zose ziri kugura nabi na polisi ni ukugura kimwe mfaya amaze gufata isoko rya polisi na APR iri kugura abakinnyi niho namukuru iri kugura kandi APR igiye kujya muri CAF champions iri kugura utangaza kuko ari ko wabanjuka ukakibaza aho mukura ziri ku rwego rwa APR none se byavuzwe n'iki iyo niyo teresi bwabo kandi mujya mutubwira ko sipe iri ku mugabane wa afurika yo ku ruhando nyafurika urimo marija mukura yagiye muri Ghana yagiye muri Zambia sibyo hari n'umwataka arimo gutereta muri Zambia ashaka kuzana urumva ngiye icyo nshaka kuvuga icyo dushaka kuvuga niba ufite sikawutingi yayo nayo nziza sibyo mutangaza twebwe icyo dushaka gukuraho ni uko abantu bari gufata APR ntabwo yaguze wowe njye urwego rwo hejuru njyewe na kamera nka bya bindi bantu bari basingiza bashobora no kwisesenga mutangaza mutangaza APR itwaye neza ku Rwanda mpuzamahanga nta munyarwanda bitashimisha nyine bitegereze rero uzagaye abakinnyi bari mu kibuga oya none se ntabwo uvuga ngo uyu mukinnyi guse kabange kuvuga ati kabange uyu nguyu gukipe muzanye ndinda gutegereza ko bajya mu kibuga nabanje nkari muri gakomira kandi aha none daserove ati abo n'abamediateri utajya imbere ngo ugure abakinnyi nk'aba ngaba gute se sawa icyaha cyara ariko turi gukumira icyaha kitaraba nyine abayego barasinye ariko mutangaza nujya imbere aba bakinnyi yewe ahantu nikangamo yego n'ahantu APR cyangwa se n'abagura muri izo zagana bariraringa ku bakinnyi bo hagati kandi nyamara kera umukinnyi twifuzagayo nibuze twagatekerejeyo ari umwata umukinnyi w'imbere bivuze ko ntabariyo arimo umukaseri w'izuba ariko umukaseri twavuga ko niyo wakomeza gushakisha n'ahafanga utamubura wese ariko umwataka niba turi no kujya gutereta n'abamediateri bo muri Ghana ubwo kuri atake byarapfuye nta n'uwo wabonayo
Gana yarapfapfanye. Yarapfapfanye mwa. Tangaza gana nta kintu kirimo. Tanzania bamaganye baravuga bati umukwara. Rwose nibo batumye njye ndabone dasi njye kureba utwo tuntu ndavuga nti ubu so mujinya batewe na chama wenda nagenda nkasanga niyo kipe yonyine muri Afrika twa igikombe itsinzwe match 11 umva icyo gikombe uko kimeza naho mbiyo championa naho byabaye mutangaza hano nkwemera amafaranga 10,000 none aturi kumwe nereka ikipe muri championa yose yatsinzwe izo match zirenga 10 ikipe no yaciye muzihumye ikipe zikuru yazicwara oya ikipe zapfuye zitagihari n'ikimenyetso nk'icyo ni ibikwerekanye niyo match fixing nta fixing no fixing ikimenyetso bashobora kuba banitsindishije ikipe yari tanga za nkubwiza ukuri sinciyite kaseka vigiye kubitwereka aba bakinnyi uyu mutoza niba ari umunyakuri uyu mutoza niba atazagenda kuby'ubuyobozi ari ukuntu ubuyobozi yo bwaguza abakinnyi uforosa kugira ngo bakinnyi uyu naba nka serifroje aba bakinnyi ntuzatungurwe ramte yicazwa hari y'umutoza agashyira nka ruboneka gatandatu uretse gatonge mubwire ingingo kuyita oya Sauda niwe wa gatandatu azabi agashyiramo Frodoire ntuzatungurwa muri defense uwitwa Crema agakomeza we na Yunusu bagakina nyine nabo bari n'abakinnyi niyo baba bari beza umunyamahanga yakabaye ari wubanzamo sibero nida umunyamahanga twifuza nuje kurusha aba bakinnyi bo mu Rwanda abakinnyi babamuna mu kibuga we icyo wakoze ntanze ni nkiburiro ni ukuburira ape batayima amaze kukubwira ubu bushakashatsi we nta kantu kakikango nibuze ugize kikango nje n'ubusanzwe sigeze nkabya nk'amashyaka ngo mvuge ngo abakinnyi aperi yazanye bagiye gusiba nde nande oya ariko se waranyuzwe aka kanya nta kantu kato ubu ngubu chairman akubwira ati rero Denis ndagushaka kujya ngo ngire inama nabikubwira nka Faustin namwereka umukinnyi yego wabacitse nabarangiye ntibanamugura kubera nyine uburyo bagura sibyo utari bwiza se nakubwiye ngo sinyo oya tubwi kandi uravuga ngo uburyo bagura kandi uvuze ngo uburyo bagura ubwo wenda ese mutangaza wicaye hano tubwira amazi nakubwiye nk'iyo mesaje amafaranga umukinnyi yaguzwe yawe bacaga ikibazo abana bo bashobora kuba barayihenze nyine ofureye bagiye muri Simba cyama nakubwiye ati we Denis ngwino ngira inama mu bijyanye n'uko ndi kugura n'uko nagura urumva yagiye muri Simba wamuhitiramo ko wa mbere muri championa ya Cote d'Ivoire wahitamo kwagura gutyo urumva uze kumureba muri Simba yagiyemo icyo mushyiranye urumva na nyamukubwiye muri bajyanye muri abawe yitwa Kante yitwa Charles urumva aba Kante Abdoulaye ni wowe wagiye ubatubwira sabane twabemera abakinnyi bose bwo ni dabo bose watubwiye nani ntibaje ahubwo bajya muri Ghana nini mutangaza hari abakinnyi watubwiye tukajya dushyiraho byinshi twirukanka cyane ni abakinnyi mubwira n'igiciro bona noneho mutangaza aha mutangaza kugira ngo birebe ufate nka championnat Cote d'Ivoire sibyo uretse gato urebe destination y'abakinnyi bizo za Cote d'Ivoire bamwe bagiye Maroc umbwira umukinnyi uvuye muri championnat ya Ghana bari bushake muri Maroc bashaka sibyo wenda kugira ngo twumve icyo kintu uvuga uti yagiye muri Afurika y'epfo nka Orlando Pirates wenda ntituvuge Mamelodi ngira mushaka aba bakinnyi bagana barakatira hano mu Rwanda barajya muri Simba icyenye babwiye mode wuji bati tubwire niba nta mafaranga ufite wijya muri champion icyenye niba yemera niba ashaka no kwimuka izo za Kigali zisigaye nizimara kubona udufaranga nizimara gukurirwaho bino abo ni beza butwereka n'abakinnyi beza nazo zirakazinaga muri Ghana rero nija iyo offre namubwiraga niyo umukinnyi wagiye mu kipe ya Simba sibyo yari muri meilleur joueur sibyo ba Cote d'Ivoire yatsinze ibitego 12 atanga pasi 9 urumva aha gutsinze ibitego 20 sibyo nk'ibyo ngibyo urumva noneho muri aba bantu muri aba bantu ba Peri ari uri kubona mu umukinnyi imyaka 22 oya ndakubaza offre y'ukuntu yabasaba yabagiraga Peri sibyo kuko urumva navuganaga nabo yarabwiye ati umukunde nawe utari kwemera imigurire y'iki gihe ubwira abakinnyi bagana bashobora kuba bahendutse kuri ba aperi niko bimeze niyo reyalite none si na shampiyona ya bapfanye ubuze abakinnyi bahendutse umukunde tuti imyenda iragura nk'imyembe hariya muri Ghana mu bakinnyi uyu mukinnyi krebe yasabaga ibihumbi 30 by'amadolari umukinnyi agasaba signing fees yiwe yo kugira ngo asinye kontara 25 by'amadolari 25 agashaka 400,000 by'amadolari y'umushahara
afite imyaka 22 na statistique zigaragara yo muri champion nziza uratubwiye uti yatsinze bitabo 25 assist zingahe aba ba peri rero ndiyo ntago nyacyo niyo mpamvu rero ushidikanye amafaranga bagurwa bashoba kwa abantu 2020 sibyo cyane uya niyo reality none se mukuru urumva arayarengeje nyine nawe wijya kuri nyine rero n'abamacyanga tanga guhitamo n'abakasa baturage no mukibuga oya ntabwo se nago twabakashije none se mutangaza tangaza bigeze bwo n'abaso navuze aho bavuye de ko tubwiye ibitego byasharire ukatubwira na assist ze tubwire nizaba ngaba nyine none se sibyo erega ni ibintu byibara mama dutse arya sumwataka umuntu yakubwira ibitego atsenze muri Mauritania none se namukuraise uyu wa Senegal je nakubwiye mutangaza tubabanya kuri mutwereka ahantu yatowe ngo mu ikipe ya mbere muri Senegal tureke ikintu cyamani propaganda burya none dasabura tushobora no kugura abanyamakuru umuntu ashobora gutegura abanyamakuru akagwanga uyu mukinnyi ngavuye muri Senegal ari uwa mbere nashakikije n'ahantu bakwereka ngo yabaye mbere defense wo muri Senegal naravuze ni APR ntiragura abakinnyi ariko yaguze abanyamakuru APR yaguze abanyamakuru nakugarukiye nagiye kubikurikira ndare uyu ari usuwane naguye muri uwo mutego mutandazaje wo kugira ngo dusome ngo karitikire ngo yanditse wiwabo ahubwo ikimbabaje nuko abanyamakuru yaguze bari kuruta abakinnyi iri kugura abanyamakuru nibo bahenze nibo bari gukora akazi nyine ko gutaka gutangaza abantu babyumve neza icyo twivuriza APR ni uko igura neza eh natwe kuko watubwiye abakinnyi tugaba ngo ba giya beti ehe uwo tukamuvuga tukavuga ni kibanda ukamubwira umukinnyi w'amazi mbere honi dasa tubona ibyanashoboka sinzi ni kintu cyo muri nyimba watweretse nacyo umuntu akabona byagorana kitwaye neza yego none urasa n'umuntu n'umumediateri wa Santico ko cyangwa se Samaritex muri iyo championa urebe urwego rwayo ukavuga uti tangazaki ibi bintu ntiwashyiraho akabazo nawe ushatse washyiraho akabazo Oya je nago shira akabazo bataraje mu kiwanja. Sawa. Nge cyo nashize. Oya none tujye ubwo. None dasavuga ati ni byiza na abamediateri na abadefenseri. Imbere none no bizagenda bite. Ibaza imbere nawe ugiye kuzana ngo umwata ko muri gana. Ariko nge na Denis namubwiye nti reka tuvuge ko muri aka kanya chairman akwitabaje ati rero Denis. Ngira inama aho gakye. Ukozi wa APR ngira inama. Arabakinye. Uretse yewe. Akavuga ati arabakinye nakuze. Yewe nakubwiye ngo uvuge nama naba. Urabibona ute mu rwego rwo kubaka APR twakwifuza kugera mu matsinda. Wa mugira inama kuko yo gukomeza muri uyu mujyo. Oya geza bari bari ko bagiye mu kibuga ariko. Umva kandi unese ugurashubije. Ko mu gihe ushize naricaye ndamubwira ngo umuryo waguzemo abakinnyi ba video. Nanjye nakubashije. Yagutumye wowe. Reka tuvuge ko agutumye. Watumye wo abakinnyi uyu munsi nawe amaze kureba umusaruro wabo sibyo akanga tabakinyi ako yakubajije akakanya nategereje mu kibuga oya dategereje ko zaje kwijugunyamo eh nabaze mu kibuga oya kubyana nakubwira ati njewe nibiba na ngombwa ukangira inama yuko nsubira ku isoko ndarisubiraho abanza bareye muri sekafa isoko yacyafunguye eh sawa gisa zatubwira ejo eh fete attention uyu munsi badakoze imyitozo je mfite inkuru nawe utangiye kuyikemanga oya abayikizayo ijayo mwabantu umutoza yivumbuye se umuseribe oya arahari umutoza ibyo mubireke hari amakenga yuko imyitozo idashobora kuba ishobora kutaba abakinnyi batajya myitozo kera negeje kera ibara yabona kera ndi butari mukura yigeze urumva kera mukura rero kera mukura yigeze kujya mu Madidane njya kuri stade nakubeshye inkuru yanjye reka mutangaza ati tubikire ejo tuzahita inkuru yanjye yari iyo kureba uko umukuru iri bumererwe nawe uwo munsi tsinda ibitego bine kuri kiri none nabwira mutangaza ati ejo ishobora kuza none nawe yaza ati iramutse idakoze imyitozo inkuru yanjye nawe uno kuba mutangaza ati wagira ngo ntikore imyitozo